Ubyeyi witwa Nyiransenga Imana yaravuye mu rugo iwe ajyanye ubushera kwimwe kwishanse n'ubundi asanze agemurira ubushera. Niko guhura n'umunyerondo ukorera mu murenge wa Muhima bahurira kuri ruhurura igabanya umurenge wa Muhima kimihurura ndetse na Gikondo bityo ngo agashaka kumwambura kakajerekani kari karimo ubushera agahita muhirika muri iyi ruhurura murebe inyuma yanjye. Uyu mubyeyi abaturage bakavuga ko yavunitse umugongo kuko uyu munyerondo yamwangije. Ndaje nkata gutya asanga umubyeyi agaramyemo hariya uyu mubyeyi amusunitsemo ari nakajerekani. Ibi ntabwo ari ibintu bikwiriye pe kuko abanyerondo barimo baritwara nabi cyane pe. Iyo ntabwo bikwiriye umuco wa Kinyarwanda. Vunitse umugongo bakagenda ataka n'akaboko bumva ashobora kuba yavunitse yaba bayihagije. Bari bamwe kurwana akajerekani abonye amurushije intege aramuhirika gutya abanza umugongo. Ni ku mugongo ashaka kuvunika amaguru. Sinzi niba ari amahugurwa babaha, sinzi naho babyiga biriya ntabwo bishoboka. Njyewe nagiye kumva numva ko hano habaye ikibazo abanyerondo bakubise umuntu bamujugunyamo hariya muri kiriya cyobo. Ubwo rero nangenje nirukanka ndeba sanga koko aryamye muri kiriya cyobo abaganga bari kumukuramo. Ariko mu by'ukuri ni ibintu bibabaje cyane, birababaje kuko ntago byakagombye kuba byo. Bakagombye kumufata nimba yari ari gushakisha azunguza, bakagombye kumufata wende bakamushyikiriza n'ubuyobozi, ariko ntibamukubite ngo bamujugunye muri kiriya cyobo. Ni ukuri ni ibintu by'akarengane. Nimba bafashe umuntu nibamufate bamushyikirize ubuyobozi, ariko be kumuhohotera be kumugirira nabi cyane nk'umuntu w'umubyeyi. Reba uko bakamujugunyemo wenda yambaye n'ubusa uko yakamanutse, ni ikintu kibi cyane. Ni ibintu by'indengakamere kandi turi mu Rwanda rutarizwa intambara. Yarazingazinze ukuguru kumwe kuzinze ukundi kurambuye aryamye hasi abaganga nibo bamukuyemo. Nyine njyewe narimba gemuriye ku muhanda njya kumva ati mabuja wawe bamusunitse ngo mu cyobo. Nyine nanjye pesha numva ndababaye nza niruka nsanga nyine karyamye hariya mu cyobo. Yavunitse gutya n'amaguru, umugongo n'amaguru. Abanyerondo bagira umumaro ariko bahohotera abaturage kuri leta kuko iba yabashyizeho babafitiye icyizere. Natwe kandi tuba tubibona ko ari ngombwa kuko nta wundi muntu waguhohotera aciye ku ruhande bahari bamureba. Ariko noneho bo nyirizina kandi aribo bashinzwe umutekano nibo bahohotera abaturage. Aha kandi bakomeza bifuza ko uyu munyerundo yagakwiye gukurikiranwa, ikindi kandi akaba yanatabwa muri yombi. Turifuza ko bamuhane igihano kimukwiye. Umuntu niwe ushinzwe umutekano niwe urimo urawuhungabanya ahungabanyiriza uwakamurinze. Turifuza yuko mu by'ukuri mwadukorera ubuvugizi. Ni ukuri uriya muntu ararenganye cyane, ararenganye uriya mubyeyi. Ni ngombwa kuko nimba yari ari mu ikosa ryo kuba ari umuzunguzayi turabizi ko bitemewe, ariko nta kindi kintu twabigenza natwe. Umuntu wese aba ari gushakisha, nimba nta kazi afite akaba ari gushakisha iby'abana barya, ntabwo bakagombye kumugira kuriya. Icyo twifuza rero ni uko yarenganurwa akavuzwa agakira tukongera tukamubona ari muzima. Turifuza ko mwadukorera ku buvugizi akavuzwa agakira. Icyababaje aba baturage kikanabatera agahinda ni uko uyu munyerondo wakoze ibi yahise aherekezwa n'umuyobozi we bagahita bigendera ngo ntihagire n'urwego na rumwe rw'umutekano rundi ruza gukurikirana iby'iki kibazo cy'uyu mubyeyi. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha, uyu mubyeyi wahiritswe muri iyi ruhurura yari amaze kujyanwa n'imbangukiragutabara ngo abe yakwitabwaho. Gusa ariko ubwo twageragezaga kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima ngo tumubaze kuri iki kibazo cy'uyu munyerondo, nta kintu na kimwe igeze atangariza itangazamakuru. Jendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Na abaturage bo mu miryango itishoboye barimo n'abasigajwe inyuma n'amateka batuye mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze wa karere ka Musanze. Iyo ugeze kuri aya mazu batuyemo usanga bamwe bameze nk'abibera hanze, waganira n'abayatuyemo bakavuga ko ayo mazu yabasaziye hagiye kubagwaho kandi ngo nta bushobozi na buke bafite bwo kuyiyubakira, dore ko ngo bagiye bizezwa n'ubuyobozi ko bagiye kubakirwa ariko ngo imyaka igashira indi gataha bagategereza bagaheba. None si igihe kibaye kirekire barasaga bagafotora bakaza bagafotora ntagira ico bitanga. Baratubwiraga ngo bazatwubakira ko tugategereza tugaheba. Iyi nzu tuyimazemo imyaka 13. Bubakiraga abandi twebwe bakadusembuka bakagenda.
ubuyobozi ba mudugudu baje hano bara bikatugira ngo bara ngo baratwubakira tukabona umwaka gurashye tukabona ikubisemo gundi ntago babaga gaciro birabye ntago babaga gaciro bwe babadaga gaciro abandi ntago babakoreraga serivisi ngo nangamara ngo badusike ntabwo akwifuza no kuyibamo mbo yose ni ukwinjira mu nzu yibamo turi n'abantu bangaye turi batandatu yasize rero byose yarasize irarangira kuryama nani mpaka nani kuryama n'abana abana bakaza mu maguru yacu ubwo rimvura nigwa yuko acenda sinzi nandu ndi gusenga sinzi niyo tuzerekeza none ari kimvura nigwa ewe ndagapfa meze tuzimuka dutagira naho kwimukira tuzimukira mu rutare kubera ingaruka bahanganye nazo ndetse n'uburyo bahangayikijwe n'iki kibazo cy'amazu yabasaziyeho akaba agiye kubagwaho aba baturage barasaba ko bafashwa kubakirwa aya mazu kugira ngo bareke guhora bahangayitse ko yabagwaho kuko ngo kubwabo nta bushobozi na buke babona bwo kuyiyubakira bose namwe muri abanyamakuru ukaba icyo kibazo mwake mutegerezaho ubu ndamutse mbonye inzu ni ukuri narushaho kumushima n'inyubako zacu nuko yakomeza akongeramo imbaraga natwe dukaba hazima nk'abandi ndamusaba kugira ngo atwubakire wenda tuve muri iyi mbeho imeze guca kuko yaratugagaje imbeho ye yaratugagaje n'abantu bakaza bakadutesha umutwe bagakingura bamwe tukabirukaho ewe imbeho yo twanaragwingiye mbese ikintu cya mbere yamba n'icumbi yamba ubuyobozi bw'umurenge wa Musanze yamaze aherereyemo buravuga ko bitewe n'uko kubona igitaka cyo kubakisha muri aka gace bigoye cyane kandi bihenze ngo niyo mpamvu yamaze agenda atinda gusanwa amaze akangirika cyane gusa ngo ku bufatanye n'akarere ka Musanze ndetse n'abafatanyabikorwa bari kureba uko aba baturage bakubakirwa mu gihe cya vuba uyu ni Twagirimana Edouard uyobora umurenge wa Musanze w'akarere ka Musanze ari amazu mwabonye ko ari amazu amaze igihe kimwe mu bibazo bihari kuba tudafite uburyo bw'imodoka zagenda mu buryo bworoshye zituzanira itaka kuko itaka dukoresha riva mu murenge wa Rwaza ni kure buriya imodoka imwe fuso ituzanira itaka ku mafaranga 1980 ibyo rero bijyana n'uko umuhanda utameze neza mwabonye ko ikibazo zifite igihe zahomewe kubera ko ntarindi itaka ryo gusimbuza irivuyeho riba rivuyeho ibiti bigasigara bishinyitse ni inzu z'ibiti kubera nanone kubura itaka tubakisha ibiti iyo bihomotse rero bikagwa hasi nta kindi kibisimbura bikongeraho ko nanone harimo abatishoboye benshi badafite bwa bushobozi bwo kubyikorera harimo n'abahejwe inyuma n'amateka ariko iyo izo nzu turazizi turi kuzigana n'akarere kadufasha gushaka n'abafatanyabikorwa kugira ngo turebe ko n'icyo kibazo cyakemuka kuko hari umufatanyabikorwa uri muganizwa kugira ngo turebe ko izo nzu nazo zakurwaho ubwo buryo bubi butuma abaturage babaho nabi turabyizera kuko ni ikibazo n'abizo bw'akarere badusuye n'ubufatanye n'abo bafatanyabikorwa bacu ku buryo vuba twizera kuzabona igisubizo kuko inzego nyinshi zidufashamo abaturanyi b'iyi miryango nabo barabasabira ko batabarwa maze bakubakirwa kuko ngo bitewe n'uko amenshi muri ayo mazarangaye kuyabamo akaba ari nko kwibera hanze ngo hari n'ubwo mu masaha ya nijoro hinjiramo inyamaswa cyane imbwa ziba zije gushaka ibyo kurya na zungu zikaba zishobora kubagirira nabi iyo zije zijagamo bamaze barya inkono bayiteretse bagasanga yagiyemo yayipfunduye Gaston Irembere BTN TV ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo aba baturage baturanye n'umugezi uzwi cyane ku izina rya Bishya baratunga agatoki ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake gikorera muri aka karere ka Nyanza ngo kwa cyaraje kugomera amazi yo muri iki gishanga cya Bishya nyuma ariko ngo aya mazi akaza kwangiriza abaturage akabatwarira imirima ndetse n'imyaka yari ihinzemo iki kigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake gikorera muri aka karere ka Nyanza ngo kijeje aba baturage kuzabaha ingurane maze abaturage nabo barategereza amaso ahera mu kirere bamwe muri aba baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko imirima yabo yari ihinzemo imyaka yaje gutwarwa n'ibiza yaturutse mu kuba wasake ngo yari yahuje amazi yo muri iki gishanga cya Bishya mu gihe ngo bari bari gukora urugomero rutunganya amazi ku musozi wa Mpanga ni uko wasake yatwagirije imirima yacu baka ingurane yuko batwangirije bo bakatubwira ngo twagiye ku karere turagenda aho wasake ikorera
duhita twandika turanasinya dusinyira amafaranga buri wari we wese yarazi n'amafaranga agomba guhabwa kuva mu kwezi kwa kabiri ibyo bintu niho byatanzwe ayo makuru niho bayatwatse noneho turangije kubisinya batwandikiraho nimero za konte zo muri sako barangije twebwe turategereza ko amafaranga tuzayabona nta mafaranga twigeze tubona ikibazo kimaze amezi atatu cyangwa asaga ane kimaze amezi atatu asatira ane batubwaga ko nimba bamara gutora tuzatora umukuru w'igihugu amafaranga yarasohotse twategereje amaso yaheze inzira abantu wasake yaraje iragomera igomera igomera imirima yacu imyaka irarengerwa baza kudushyira ku rutonde ngo tuzishyurwa baza no kudushyira ku rutonde tujya ku karere baratubarira buri wese akamenya ye baratusinyisha badutuma udutabo twa sako umva ibyo batubwiye byose turabikora urumva yewe n'abafite abantu bafunze bakababwira ngo nibajye kuzana icyangombwa cyerekana ko abagabo babo bafunze bakajya no muri gereza bakazana icyangombwa ariko twarategereje twarategereje bakomeza bavuga ko ngo kuba WASAC itarabishyura byabo byangiritse byabateje igihombo gikomeye bitewe n'uko ngo bari bijejwe kuzahabwa amafaranga mu gihe cya vuba abaturage ngo bahise bajya mu myenda bategereje ko WASAC izabishyura ngo ariko amafaranga ntibayabona mu byifuzo by'aba baturage baratakambira ubuyobozi bw'akarere kabo ka Nyanza ngo kuba bwakishyuza iki kigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi WASAC gikorera muri aka karere kabo ngo kugira ngo babishyurize amafaranga yabo byaradushonjesheje none se ibaze ubwiyo n'imyaka yanjye amazi yarengeye nicyo cyari kintunze iyo mugende narahingaga ntiyari intunze none imyaka narayibuze imigende ndayibura ntabwo twigeze tuyabura ibihumbi 68 na 400 icyifuzo ni uko mwadufasha mukatwishyuriza ayo mafaranga yacu kuko n'ibyacu byangiritse ibyo nabyo byari bifite agaciro icyo kibazo ntabwo tuzi impamvu meya atabikoze ariko rero twebwe tufite akababaro k'ibyacu byangiritse turashonje tubura mituweli n'ibiki byose umuntu yagiye ateganya avuga ati jyewe nimbona n'ayo mafaranga nzahita nshakamo na miti umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone avugana n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi WASAC gikorera muri aka karere ka Nyanza maze tumubaza byinshi ku by'iki kibazo nimba ari cyo barinda kuzabikoraho kugira ngo babashe kwishyura aba baturage uyu muyobozi yaje kudusubiza agira ati abaturage ubwabo nibo batinze kubikora batinze gutanga ibyo basabwa kuko twebwe tubihabwa n'akarere yego kandi akarere iyo tugasabye igihe cyose barakaratubwira ngo ntibarakusanye ibisabwa byose by'abaturage bose icyarimwe kandi ntibagenda basabira umuturage umwe ahubwo barashaka kubihuriza hamwe bakabiduha byose byuzuye ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yaje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza maze tumubaza byinshi ku by'iki kibazo uyu muyobozi yaje kudusubiza agira ati ikibazo twagikoranyeho wari gifite ndetse n'abasake yewe n'inama njyanama yego ku buryo twari twarabariye biza gutsinda hamwe bamwe mu bafite ikibazo bataruzuza ibyangombwa yego nyuma aho babyuzurije rero tubyaje muri WASAC batubwiramo ibigomba gukosorwa yego nyama dutegereje nyine ko ibyakosowe noneho byakwishyurwa ariko twamaze kubibarira ibindi byose biruzuye kugeza kuri ubu abaturage WASAC yagiye ibarira yuko izabaha ingurane bararenga 300 WASAC ngo yabasabye yuko buri muturage yafunguza amakonte muri banki maze ngo ikazagenda inyuza amafaranga kuri buri konte y'umuntu ariko ngana n'ubu amafaranga abaturage barategereje baraheba kandi ngo hashize amezi arenga 8 bijejwe kuzishyurwa n'ubu amaso yaheze mu kirere iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Mukingo ndahazwi cyane nko mu gishanga cya Bishya ndi mu ntara y'Amajyepfo.